Ibyo uvuze yuko aho tugeze audio ntago igifite agaciro kurusha uko basohora video birumvikana kandi nta makosa arimo rwose ahubwo bigomba gukomeza cyane ku buryo n'udasohoye album indirimbo ze zitumvikana cyane kandi kugiye ko batajya bamena amabanga hanyuma syntax buriya umugore wawe apfana iki na Arthur aho ngaho ndabona kabisa ngo ndabona kabisa bijyana kure cyane n'iki bawe baba bapfana iki n'umugore wawe bashiki banyu bapfana iki n'umugore wanyu ubwo ni abakazana akazi The Choice Live. That's a big tune, bro. Big up on yourself, my brother. Big up on yourself. Yeah, man. Blessings, my guy. Blessings over blessings. Bro, you're a brand. I know. Bro, you're a big Ni ngubugomba guhaguruka kandi uba waje kubyina. Si byo se? Keretse utaje kubyina. Yuko ushyize akaboko hejuru ukaba uti ngewe kabisa mbogereke ku ruhande wanjye nuyu. Eh wivuze neza. Ya man nanjye biranshimishije my brother urabizi buri gihe ko tuvugana ku mbuga kuri phone. Ariko nk'iyo mbonye amahirwe yuko twongera guhura it's a special day and I appreciate my bimeze neza ubu noneho kwitwa umupapa amen kwitwa umugabo kubyerekamo imbere twitwa umugabo kumva ko noneho ubu muri leta civile ntabwo ukiri wenyine bro eh man ariko urabizi you know yeah but you know we got the rest of love that's true yeah man buriya nyine iyo wafashe umwanzuro wawe ufashe ni umwanzuro woroshye usanga abajene benshi bavuga bati kujya guhita nk'umuntu mugiye kubona ubuzima bwose busigaye ibiki ugasanga benshi bagurwa no gufata uwo mwanzuro buriya buri muntu wese aba afite ukuntu ubuzima bwe bugenda you know yeah so buri muntu wese hari igihe ageramo akabishaka akabikenera akabona ko biri ngombwa cyangwa se ugasanga hari n'ubaye kabisa atabikeneye cyangwa se bitari ngombwa kuri we buri muntu wese n'amahitamo ye but biba bifite nyine igihe cyabyo iyo bizaba biba bifite igihe cyabyo naho ubundi iyo bitazaba sitiri ntabwo biba bizaho buri muntu wese afite ikerekezi ko n'abantu intama ziba zarafyonyoye ni fresh kabisa ni sawa urasa neza ndabikunze kabisa ni byiza cyane njye nange kumwibariza niba azimukira Canada cyangwa azaguma mu Rwanda urumva niba nzi ariko hariya urumva kubera ko jyewe akazi kanjye kenshi cyane nako gutravaya so urumva nzajya ngenda mbeyo n'ahandi mabe like that nzajya ngenda mbeyo ngaruke njye n'ahandi kubera ko akazi kanjye ahanini cyane ni no guserikira ubwo viza warayigetinze se cyangwa wari ucyari kuyishaka viza se ni utari mu gatsata ugiye kugifata bisi hano ngo ugere mu gatsata urumva ibintu hari ibintu byinshi cyane urumva ntabwo waba ufite umugore utwite ugenda uvuga ngo ngo ntabwo turabyara ngo iki urumva haba hari ibintu ubundi utagomba gushyira mu miyaga y'abantu kubera ko abantu ntabwo ari beza sometimes hari ibintu byinshi ugomba kwisigariza so ibyo ngibyo byo nimba ndi uwo kuba nyine cyangwa se narayibonye time will tell so uzabibona kubera ko n'ubundi mu gihe ndiho life yanjye yose n'ubundi biri open bizabiba biri ku gasozi ubwo madamu aratwite se ko bikomojeho kandi kugiye ko batajya bamena amabanga ariko ibyo nibyo kwishimira ko tuzakenera kuza kuyakanda none se tuza ahandi noneho byabaye ni ku karubanda ni amatama baba bakanda iyo umugabo yabyaye bakanira amatama baba bakanda amatama hanyuma si ubwo amatama baba bayakandira baba bayakanda nyine kugira ngo ugire iyo nama aha
ni sawa cyane tujye kuganira ku bintu byinshi kubera ko warumaze n'igihe tutari kukubona nyuma y'igihe n'undi wihugiyeho nawe ariko kandi wasohoye indirimbo nyinshi iriya yari EP yari album iriya yari EP ya irindi rimeshe eshatu ya irindi rimeshe eshatu ariko kubera ko ready ari n'ibindi narindi gukora ugasanga rero nari naravuze ni manzi migenere igihe ubu rero nibwo naje kuyiganiraho kuko hari n'abantu batamenye ko nasohoye EP ya bitewe nuko sometime nyine gukubi promoting nyine like that so bisaba izindi ngufu ya urumva rero nabyo biri muri bimwe ngomba kubwira abantu bakaba bajya kuzireba kuri YouTube yanjye hariho EP yitwa Dedication so far nkabangiye gusohora iyi ndirimbo yitwa Gladiator kuriyo iri kuri EP no? Ya, iri kuri EP. So nubwo n'ubungubu nashaka kugenda nangira nyine zishooting n'amavideo z'inyobaho. Urumva izina wise EP ubwayo? Ya. Dedication. Urumva you were dedicating to it to someone, somebody. Ya. Hariho nk'indirimbo barakore nka Madame Say iri specific cyangwa family. Ya, kubera ko iriya album already nayituye umufasha wanjye. Ya. Urumva ko narwo nkanjye ukenera guteganya kubaka vuba nanjye nakumva. Ni ukuvuga ni nkawe uteganya kubaka vuba wakumva kagufasha mu gikorwa. Nutabiteganya gashobora kumuhwitura. Babu ubu ntadutayemo. Uretse ko n'ubundi n'akalbumu kariho uturirimbo twiza twafasha nyine abantu bari mu rugendo rw'urukundo. That's very good. Turaza kwingarukaho cyane ariko reka duhite dukubita tubangura turashyiramo akantu gatoya gatandukanye nabyo. Syntex uzi ibintu by'amasano, right? Yeah. Amasano nk'ubu uzi ko atari ari petit frère. Aha, si fresh ubwo. Ni isano, murumuna wawe uba ari isano. Murumuna wawe ni isano, si byo? Aha. Hanyuma Syntex, buriya umugore wawe apfana iki na Arthur? Aho ngaho ndabona kabisa urimo urabijyana ndabona kabisa urimo urabijyana urabijyana kure cyane none se urumva ni yewe kawe fari kino umugore wa Arthur sumukazana burya yego ni umukazana wanjye wowe uri iki cye ubwo njyewe aha naba nkubeshye ahubwo wanyungura ubwenge kuri aho urizi ko nawe uri umugabo wese abanya nanjye mba ndi umugabo wese ukaba ntarabimenye se ibyo uri kuvuga rwose ngo nanjye namba ni umugabo wese oya ahubwo wese unyibutsa bya bindi ahubwo bajya bavuga kwa kundi kera burya nk'iyo umugabo yapfaga wo mu rugo runaka kandi tuvugenda ari umuntu muvukana bikaba ngombwa yuko rero bafata umwe mu basore baturuka muri urwo rugo agakomeza ho inshingano rero urumva ibyo uvuga biba bifite ishingiro yego ukaba utarabimenye ugasanga peti pere yarakabye uzafite imbaraga nyine musaza wa mama wawe mupfaniye musaza wa mama wanjye ubwo musaza wa mama wanjye abari mu jomba abari mu jomba abari anko mu jomba abari anko umwana uzabyara wowe azabapfara iki n'umwana atazabyara ubwo azaba ari umukuzi we fresh urumva ko urimo tayari aha abana bawe n'abamushiki wawe cyangwa mukuru wawe icyo ni cyo tumaze kurangiza sibyo abana bawe sibyo nibabyara abana bazaba ari iki kuri Muzehe Kennedy abana banjye nibabyara abana abo bana bazaba ari iki kuri Kennedy bazaba ari abuzukuruza tayari bro none ni tayari bro uzi kunyitiranya bro twarasomye utuntu urumva urumva iyo tayari kabisa none se bashiki bawe aha baba bapfana iki n'umugore wawe bashiki banyu bapfana iki n'umugore wawe ubwo ni abakazana kazi <Okay. laughs>
ubu barabaye umuryango na ba sisters. Ni ngombwa baba ari baramukazi be. Eh ni baramukazi be. Bizacyane ka twerekire kuri dedication. Ipi wasohoye ifite indirimbo eshatu. Ubwo kuri zo ndirimbo nizi amazina yazo kore eshatu wavuze Gladiator ariho ari yitwa Dedication ugayo ari nitwa Gladiator ari yitwa Tekiero ari yitwa Keza ari yitwa Street yeah nizo ngizo none se kubera iki wa switamo kubanza gushutinga Gladiator itanitwa nizina rya EP natekereza ko baba banza nka Dedication oya kubera ko iri yari Dedication kandi urumva ubwo ngubwo niyo gere numvaga nahita manza gushutinga bitewe nuko uburyo nyine tuba tubyumva kimwe muri feeling uburyo mpa mbyumva nyine ko ariyo yakagombye kuza mbere ahubwo Dedication kubera ko nayitiriye nuze album iyo noneho nkayishutinga nyuma nyine closing chapter the EP yes true okay ngo birumvikana cyane ni sawa hari utubazo Brenda yaguteguriye sibyo ariko ikibazo azajya kikubaza sibyo hano mfite udu stick dutandatu sibyo azajya kikubaza ari uko nanuye gutama ga stick ari uko tuno udu stick dutandatu sibyo nakubaza ikibazo uzajya uhita ubanza unagemo nikagwamo ntabwo uzajya ugisubiza nikatagwamo uzajya uhita ugisubiza okay it's fresh nta kibazo ko ndi kamoso eh abantu b'imoso ngo byo ntihatari ngonya numva ngo ninda guhusha bigoye eh aya makuru aya mayi na byumvise uyu munsi ni yongiyo yewe kwari kwagi urabanza umubaze cyangwa azajya abanza gatema azajya abanza gatema okay ari umubona uyu nuga hose ngo twakoreza unaga oy Okay. Dore gira ko kuri ko bose none ko kuri kora. None se kingiye ko gatemo. Ari ukaranditsemo nakubwiye ko gatemo. Ntabwo denke zebe. Ntabwo denke nako ari twagi. Okay. Nwegera imbere. Aha. Okay. Urushako rurimo kashi. Urushako. Rurimo kashi na gakundo gake. Biruta urukundo rwinshi rwuzuyemo ubukene urushako rurimo kashi n'agakundo gake biruta urushako rurimo urukundo rwinshi rurimo ubukene urumva ruriya rw'ubukene ari rwinshi ruriya nibwo biruta rwa rundi kubera ko buriya abantu iyo bakundanye baranafatanye baranafatanya ibyo badafite bakabishaka bakaba babigeraho rero we wahitamo gukundana n'umuntu mukundanye gukundana n'umuntu nyine mukundanye niyo haba hari ubukene ariko mwumvikana nyine mukunda biba bihagije aka kabiri urumva kandi tubaza tukoroshye ntabwo tuba tworoshye ariko nange mba nzi ibintu byinshi Okay. Okay. Oh, boy, it's too much. See. Yeah, I'm going to go to the house. Hey, see. Imagine you move away. Eat what? Not married. Now in fit. Are you going to go to the house? What's that? I'm going to go to the house. No, I'm going to Ha, mesaje gatatu. Ariko nibyo. Muri gushira mu biganiro. Ukomeza. Niwe ajya gutera amakadi. Ndi gutera amakadi. Aha, mubaze. Ay, come on. Twagi. Ikibazo cyagira giti. Ntacyo byakubangamiyeho. Gushakana n'umugore wigeze kuza mu binyamakuru avuga ko yafashwe ku ngufu ibi bibazo ntabwo nafatanyije na Brenda kubyandika mva yewe kandi ari baba wampaye ide yo kubyandika
Oya ni ibibazo ariko nta kibazo. Nta kibazo aha. Ni ibibazo kandi bigomba gusubizwa. None se aho kugira ngo wowe ujye ubyibaza kandi mari wabibaza nagusubiza. Ahubwo thank you so much. So urumva nta kintu byanwaye kubera ko ahanini cyane iyo usobanukiwe iyo wisobanukiwe kandi usobanukiwe n'ubuzima urumva kandi usobanukiwe n'ubuzima ni ukuvuga nawe ufite indoro urebamo ibintu itandukanye n'iy'abantu bamwe na bamwe kandi nanone hakagira n'abo muhuza uburyo murebamo ibintu so jyewe ukuntu mbireba mbona nyine ahubwo aba ari amahirwe kuko umuntu buriya uba ubonye ibintu bimwe na bimwe abazi byinshi nawe so urumva rero niyo mubanye muroroherezanye ya so nta kintu urebye byaba byaranwaye cyane kuko buri muntu wese agira uko urugendo rw'ubuzima bwe rugenda kuko hari na benshi nanone bimeze gutyo ariko kubera ko baba biba bitamuritsweho itoroshi ngo nyine bimenyekane ariko that's part of life ni ibintu bisanzwe mu buzima ni ibintu bisanzwe mu buzima rero ugiye kuba nabibona nk'ibintu nk'ibyo ngibyo hari ibindi ahubwo mbona biba byiza kuri uwo muntu nyine bituma mfata uwo mwanzuro positive mind ni fresh kabisa tera ka gatatu aka kano uzi ko ari mu bigori ikindi kibazo nawe uzafata igihe kirekire cyo kubyara nka murumuna wawe Arthur urumva ibyo ngibyo byo rwose ntabwo mbizi igihe rwose aho bizazira bigomba guhita biza ntabyo gufata igihe byo gutegereza cyane kubera ko na plans mfite nyinshi cyane rwose zituma nyine mbanza kubyitegurira kuko nabyiteguriye mbere igihe cyarashize ubu ngubu nibyo bihe tera kandi kwegeye imbere cyane intege y'imbere cyane kongera ngo neza ni ku isahani twagiye ibibazo byose ikajya gutera byinshi kagiye kujyamo ariko noneho babu we yabanje kubivuga ati rero icyapa bwose bukagwa hanze ndi mu kiganiro ikindi kibazo kiragira kiti nyuma y'uko tubonye abahanzi bashatse bahita bahindura bakava muri secular bakajya muri gospel ariko iki kirimo A na B nawe uzahita uhindura ujye muri gospel mbo ni ukuvuga ni njyewe mfite divine connection n'Imana kuva uzareba ibiganiro byanjye nagiye nkora kuva kera ntabwo nubwo ndirimba nkora music ariko ntabwo nahisemo ngo sakira cyangwa se gospel kubera ko indirimbo ugiye mba nshaka gukora indirimbo already indirimbo nkora ni gospel kubera ko ari indirimbo zanjye z'urukundo n'indirimbo zifasha abantu bamwe na bamwe baba bafite ibibazo by'urukundo abantu bamwe na bamwe bari mu rukundo cyangwa se nkavuga ku buzima busanzwe uzi nka ka karirimbo ndiho ndagushimira kuba nyiri muzima mana jala cyangwa hand of god so ni ukuvuga ngo ni indirimbo nagendaga ndirimba already kubera ko njyewe mu mutima wanjye mba numva nkwiye guha imana amashimwe ntago navuga ngo ngiye kuririmba gospel gusa nabyo nanone kubera kuganira cyane n'Imana hari ubutumwa yampaye ngomba kugeza mu bantu ku isi bitewe n'impano yampaye so ubwo rero bitabatungura nanone nkoze nka album ya gospel kubera ko hari inshingano mfite hagati yanjye n'Imana
atari ukuvuga ngo nahinduye ngo kubera ko nashatse cyangwa se kubera ko nshaka kujya muri gospel nagariyo mpamvu buriya sinzi niba naboneraho nkabivuga nigeze kuba ndyamye hanyuma nza kurota narashwe narashwe nugwani ibingi bimbabwira ni ukuri kwambaye ukuri yego ya so mbonye nari ndyamye ubwo mukanya gato mita ndeba nyamuri spirit mbona jewe ndyamye hasi ndi kuva mu maraso nari napfuye nari maze gupfa ubwo spirit yanjye yari iri mu kirere ndebye gutya hano ku rutugu rwanjye mbona umukecuru ufite amaso manini anganuriye ariko atavuga ahita atangira kunsunika gutya twegera imbere bwari bwije ari nko mu masaha ya nijoro hari amatara mbona ahantu turi hari n'ubwatsi ukuntu hameze nk'ahari ikibuga cy'umupira ukuntu ya so aransunika ariko jyewe ntavuga nako we atavuga ariko muri jyewe nkumva urukundo rw'Imana nkumva Imana iri kunganiriza ati kubera iki utankorera ati kubera iki utankorera hanyuma ubwo njyewe amarira yari ari guturuka menshi cyane mu maso yanjye numva mfite agahinda mu mutima urabona nka kwa kundi uba wagambanye numva mvuga ni kubera iki ntamenye kera kose yuko udukunda bingana gutya ati wampaye amahirwe nkasubirayo nkabivuga nkavuga urukundo udukunda nkakora akazi kanjye nkwiriye gukora hanyuma ubwo uwo mugore ntabwo we yari ari kuvuga njyewe nari ndi kuganira n'amajwi ndi kumva na feelings ndi kumva hanyuma rero tugera ahantu mbona umugore wambaye ikanzu y'umweru ndende afite imisatsi ya gipapayi orange arahindukira ariko uruhu rwe rwari rumeze nka zahabu ukuntu rudasa nyine nk'urw'abantu ahita aza aratwegera ahita avuga ni follow me nkurikira ubwo duhita dutambika ibumoso ndamukurikira hanyuma nkagenda ndi kurira cyane ni mwambabariye koko nkasubirayo mwambabariye birasaba iki uriya ntiyari ari kuvuga habe na mba namubaze nese tugiye hehe ntitugiye mu ijoro mbona dutangiye guterera ndamubwira ni mbabarira rwose ubwire imana imbabarire nsubire ku isi hari ibyo ngomba gukora ahita ahagarara arambwira arambaza nese bibananiza iki bibananiza iki ko mubizi ko ubuzima murimo ari illusions ari ibintu by'agahe gato ari ahantu muri gutambuka ntimutekereza aho muzamara ibihe byose ese muba mwumva ari ukubeshya ati rero wowe subirayo uvuge ubwo butumwa bwose ubabwire ukore ibyo ugomba gukora aravuga ni nurenga uwo murongo ngira ngo iyo nkurenga nari guhita ndangira ya so ndakanguka nsanga ahantu nari ndyamye huzuye amazi menshi cyane ibyunzwe nsanga ndyamye mu byunzwe umufariso wose watose narahagurutse njya muri saro naricaye nabyutse saa kumi ndi kurota maze kurota nicara muri saro ntavuga ndi kwiganiriza kugera mu gitondo saa kumi n'ebyiri rero icyo kintu mba numva mfite ideni ku mana kandi hari ibintu ngomba gukora gusa icyiza ni uko redi nahise mbona indirimbo eshanu z'imana imana irambwira
narazisoje nzazisora ariko mwabantu mwe icyo nshaka kubabwira imana iriho kandi irahari turirengagiza ariko imitima yacu irabihamye none se ko wenda no muri bible birahanditse yuko nta muntu ushobora gukeza abami babiri nta gushobora gukorera ubwami bw'ijuru gukorera n'ubwisi kandi wenda hari indirimbo mujya mukora abantu basekize twita sekira wumva ko ari nk'izisi iyo kubwira umuntu ati byina uburyo wari mwumva uratangaje n'ibiki wumva yuko ari nka sekira music icyo gihe nutangira kuzisohoruza tureke izo ndirimbo zindi ufollowing ijuru cyangwa uzajya ubiva gukorera abami babiri nk'uko aba babivuga njyewe ndacyaganira n'imana ndacyaganira n'imana ko nanone ntabwo nanone ntabwo ntabwo ibintu byose uhita ufata umwanzuro gutya ngo ufate feri you understand ariko so far ndabizi yuko imana yo ndayizera kubera ko niyo iyobora ubuzima bwacu nk'uko yaje ikansanga nk'uko yaje ikampa ikambwira ngo ndirimbire ya ndirimbo ukuboko kw'imana ndizera yuko nanone igomba gukomeza kunyobora njyewe ibyo ngibyo rwose ntabwo mbigiraho cyane ngo mbe nakubwira ko nafashe umwanzuro yuko ntazongera kuririmba indirimbo ya sakira kubera ko so far ukuntu biba bimeze ibintu byose ugenda ubigira gake gake biterwa n'uko imyumvire yawe igenda itambura gake gake so ibyo rero ni ibisubizo by'imana jyewe babwiye gusa iby'imana yambwiye kuvuga n'ibyo gukora n'ibyanyuze ikindi muri bibiliya handitse imana yigeze kuganira n'umugabo bita Gedeo muri bible iramubwira ati genda uko imbaraga zawe zingana abayuda bazatabarwa nugenda uko imbaraga zawe zingana so rero nawe n'ubundi kuzakomeza utera imbaraga gake gake n'uri nta mwana wavuga ngo ahite yuzura ingobyi ahubwo icya mbere ni uku andasitandinga ibyo imana yakubwiye ya nuko banadushakira iyo ndirimbo hand of god ya syntax indirimbo nziza cyane y'imana yakoze ya gospel kabisa ngiye nkunda cyane turaza n'ubundi kuyishyiramo nyuma yo gusohora ep yawe kubera ko indirimbo hafi ya zose zari ama audio hari ukuntu abantu batacya andasitandinga indirimbo idafite audio bakumva ko indirimbo igomba kuzana na videwo ubona turi kujya ahantu heza kwizera videwo kurusha audio ya kubera yuko ugomba kwemera yuko uko dukomeza kubaho ntabwo tuguma ahantu hamwe like life moves isi iragenda you understand nk'uko wumva havuyeho kasete hakazaho cd hakazaho ubwitwa bwa walkman bwo ni ubwa mbere so hakazaho flash ubu na flash nayo yavuyeho urumva so ni nk'uko rero nanone ibintu byose byivoluwinga ugasanga audio ntabwo igifite agaciro kubera ko iba ari project itarangiye kuko project irangiye ubwo ni byose na video na promotion byose ya so ntabwo se ubwo tugomba kubyakira gutyo gusa abantu bagomba nyine kubigumana iyo mindset yo kumva yuko project yuzuye ari audio na video ntabwo ari abantu babihitamo gutyo kubera ko icyo ugomba kumenya ni uko ikintu ubwo wowe waba ugiye ushaka kwenjoyinga ikintu kandi kikaba kigusaba gushyiramo imbaraga nanone kandi ari ikintu kigomba kukuruhura ntabwo bishoboka so ni ukuvuga ngo niba undi atakoze video umwe yakoze video already umuntu ushaka kwiyumvira music cyangwa se iyo project biramworohera ahita ajya kuri YouTube akayireba kurusha uko watekereza ngo audio y'umuntu ibyo ngibyo bikorwa n'abafana na kwa kundi umuntu aba kwikundira aba gukunda akavuga ni ndashaka kumva igihangano cy'uyu nguyu naho ubundi ntabwo biha DJ akazi kuko ale najya kudija ahantu najya kwa DJ araza gukenera videos ziri visuals so urumva rero nyine ibyo uvuze yuko aho tugeze audio ntabwo igifite agaciro kurusha uko basohora video birumvikana kandi nta makosa arimo rwose ahubwo bigomba gukomeza cyane ku buryo n'udasohoye album indirimbo ze zitumvikana cyane harya wagashize yadagafite tupo ndani oda wewe sinikwambie
Ona sasa. Ariko nanyana n'ubyo nzaje nkoresha imanje. Uzaje ukajugunya mwana kujya. Eh. Ni sawa. Kitu tubazo tutatungiye kuko bazo jumbira yego cyangwa hoya. Very easy. Okay. Syntax yicuza kuba yaratanzwe na murumuna we gushaka umugore. Oya, nago mbyicuza. Okay. Syntax yabanye n'umugore we atwite. Oya. That's good. Syntax ateganya kureka umuziki burundu akafata inshingano zo kwita ku muryango. Oya. Umuziki wo mu Rwanda biragoye ko wakiza umuntu. Yego. Kirekanyireke. Kanguni lebere mu gitabo kimpuhe. Nisaba cyane Syntax n'umuntu muganira Brenda. Mukaba mutasoza kubera ko abafite open and free mind. Ari free minded kabisa ku buryo nta kibazo abafite. Nyeka ko arabastari benshi ushobora kubaza nk'ikibazo ngo kimwe mu bibazo wenda mubajije ko ntaga byakiriye neza si bishoboka. Yego. Eh ukabona naga byakiriye neza. Eh. Ya ubwo ya. Ariko ubwo nabwo basobanukiwe cyaricyo kubera ko sometimes you have to know isi tubamo niba uri umustari uri inyenyeri ya rubanda ni ukuvuga ngo ntago wabuza rwose amakuru ari hejuru ku nyenyeri ishushanyije ku nyenyeri kugira ngo amenyekane ntago wayabuze abagomba kumenyekana ni ukuvuga ngo niyo life tuba twarahisemo niko biba byaragenze sawa cyane ngira ngo turagenda tugana no kumusozo kwerako ni minota iba yagiye ariko tubibutse ko Syntax afite EP nshyashya yashyize hanze ni indirimbo z'ama audio ariko ziri kuri YouTube channel nziza ni EP yitwa Dedication no kuri zindi platforms zigiye zitandukanye hose kuri audio si ziriho ya hose hose zirahari rwose uyu munsi ndaza kurara ndaza kuryama ntumva uzi kutwumva none hari ukuntu tugiye twegeranyije neza dukurikirana neza nzaguhamagara ejo nkubwire nyine my review ubwo uzambwire yo wumvise yagukoreye cyane ibintu nk'ibyo ngibyo na Brenda ndamuzi nzamubwira ariko nawe azikwiyumvira yeah sawa cyane n'ubundi rero tujye kugana ku musozo Syntax wakoze cyane bro wakoze kandi njyewe ndabikunze mu bundi buryo ko nibura ushobora kuganira n'Imana abantu benshi bigira yuko abantu baganira n'Imana abantu bajya mu rusengero bakajya mu byumba by'amasengesho bakajya mu misozi bagasenga ntabwo bumva yuko Imana y'ubwayo ifite uburyo kivuga n'abantu bayo mu buryo butari ukujya mu butayu mu buryo butari ukujya mu cyumba cy'amasengesho kwirirwa muri church bo bakigira yuko abirirwa muri church rero bakijijwe ariko urumva w'Imana ishobora kukwiyereka ikakwiyereka ubutumwa bwayo igomba kugucishaho abantu biba bifite rero guhindura imyumvire yabo n'ibitekerezo kubera ko buri wese Imana yamwiyereka mu buryo bwe yeah that's it ubwo rero tuzakomeza tukube hafi natwe natwe Imana nitwereka tuzakubwira ya nanjye nzakomeza rwose mbahe iby'Imana igenda ingezaho kuko nanjye ubu ngubu biranshimisha ko biri mu nshingano nanone nagiye nongerwaho ya ndishimye cyane kuba ndi kumwe namwe hano nitwari duherukanye ariko vibes insanga ari za zindi ziyongeraho zikomeza man that's a big grace na Mr DJ ijambo ry'Imana ubutumwa Imana yagucishijeho ahambira ubutanya ari muri the choice kora ko turi abavandimwe aha oya naga ari njye ubisemo ni Imana ibikoze no kuvuga ngo Imana yiba yarabisemo yuko ari hano nyine nzabitangira bwa mbere ya cyo Imana ishimwe kabisa Imana urakoze kuturebera mu gitabo kimuhe haleluya amen hand of god harya ikubita gute there is a hand of god there is an There is a hand of God. Akalabash boy was Syntax sinner. At this time, it's a hand of God. At this time, we give the praise to God. The glory belongs to God. Thank you for blessing, blessing. Oluwa, thank you for blessing me. I pray for the blessing, blessing. Heaven Father, your blessing. Eh. Thanks for your blessing, blessing. I see all your blessings, eh. Ubona bubanesa sana, bangwanya ne gutera imbere. God, you fight my fight, oh. I'm only human to win my battle. Mubyo nkorukura migihombo, nkarabe imigisha yawe ndi mu yindi ntera, ntera. Hari impamvu ndiho anyway, ituma mbabarira nakosheje. Hari n'igihe mba nananiwe, kwihangana umpa imbaraga. Mana niko bwiza bwawe bwatumye nanjye mera okay niko musozi sinai amen anyigeze hose there is a hand of god yeah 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 there is a hand of god ukuboko kw'imana awuri hose murahura the choice live